Berry on the beat. Nongeye kubaramutsa nshuti bakunzi ba Bwiza TV. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku rukundo. Nkuko mubizi rero urukundo rugengera nyinshi zitandukanye. Ariko twe tugiye kuganira ku rukundo ruganisha ku mubano cyangwa se urw'ababanye nk'umugore n'umugabo. Ni kenshi twumva abantu batandukanye bakundana cyangwa se ababana bamaranye igihe bagatandukana. Niyo mpamvu ngiye kukubwira ibintu bitanu wakora urukundo rwanyu rukaramba. Icya mbere, kora uburyo ari bukwirukaho, mbese ntukamwereke ko wamwimariyemo cyangwa se ashobora kukubonera igihe agushakiye cyose. Icya kabiri, ba mu buzima bwe bwa buri munsi, umuhamagara, umubaza uko yiriwe, umusura, mbese umuba hafi mu bibi ni byiza. Icya gatatu, wikwitiranya urukundo n'imibonano mpuzabitsina. Hari igihe uwo mukundana akwereka ko hariho urukundo rushingiye, ariko we mwereke ko atariho rushingiye kandi umusobanurire cyane, azagenda kumvira ndetse bizatuma kugirira icyizere. Icya kane, kora ku buryo akwizera, umubwize ukuri kandi umugisha inama mu byo ugiye gukora byose. Icya gatanu aricyo cya nyuma, wimugira imfungwa yawe, umufuhira cyane, umugenzura, umuhamagara buri kanya umubaza aho ari cyangwa abo bari kumwe, ujye umuha umwanya yisanzurane n'abandi. Mbese murakoze, naha dushoreje ikiganiro cyacu mbifuriza kuzagira urukundo rufite uburambe. Njye wakibagezagaho ni Kayitesi Flora.